Agomba kubyuka nkakaburerera. Buriya wowe Ahantu so urahakora. Bari abasore basigaye Baramaze. Baraza kukureba. Naze sindi mukuru. Ushaka wacisha make. Ese uri umwana? Kuba ndi umwana ntabwo bivuze ko wagaburira ibiryo bibishe kuri Ugomba kubyitekera. Nari Sawa nyine. Nzabiteka ariko Sinzabirya. Uriya musore nzongera kugaruka. Ejo azaza kunsura. Akinjira hano mu gipangu se. Ejo azaza kunsura. Azaza. Umva azaze, no, azaze. Azaze. Njyewe icyo nzi, papa. Uzeho mbese ubundi. Hari ibintu muri iyi minsi ibintu byaranze mwana. Anga gusa. Hari ndiho mwa ariko mwana mfite ikibazo. Hari umusisita nshaka kujya kureba. Umusisita kandi waba mwana ngagari mwana. Izo ngagari Ibipangu. Bagufungisha. Ibaze mwana. Mwana byo kumfungisha ikibazo cyo kumfungisha. Ariko ikibazo ni mu mufuka mwana. Umuntu si nta mifuka ugira. Ntujya. Da. Imifuka yaratobotse mwana ntabwo bizi. Ndanize ibintu byarakaze byo. Mwana mwana ukuntu wagira ukaneza nk'uduhumbi nka 2 nkazatwaza. Uduhumbi ibintu bati byarakaze imvura yaraguye. Kirakara cyo cyabaye ikindi. Ujya kandi kanzamubwira. Mbonye na 5 samani wazinduza. Kuko nta kuntu Ese yagiye gutereta mama. Ariko we. Njye nta kuntu wazana abasore hano ugatuma untekera ibiryo bibi nabi. None ibiryo nzamutekera. Uzabimutekera. Nzateka. Uzateka uduhe ibiryo bibishe maze umuhe ibiryo biryoshye. Ibiryo nzamutekera. Papa azahita abibona noneho ibyo bijya uzamutekera ntabwo papa azabijyaho. Nzabireke. Na nubimuha n'ibyo waduhaye iri joro. Sindi bubyumve, sindi bubyumve. Ego. Wowe ubyuka mu gitondo uri gukubura aha hantu reba n'ubu. Uramemba ngahe? Kuguhemba si iki? Kuguhemba iki? Ubyuka uranateka igihe nzoga ntegereze sohoka. Mutegereze. Ntegereze. Amafaranga angahe se urampa? Wowe ubyuka kare. Mukobwa jana we. Hey! Nabi reka twumvikane. Ndagusetse. Kugenda uzitwaye ku gahanga se. Oya muri cyambere uzi ku gahanga nawe ku gahanga nawe ngiye kwemera. Ne kugira basi babone ko Hari uburyo ugira gutyo ukikoreshwa mu mufuka. Ubu niyo wakuramo 5 ariko tukaraba. Kuko mushimitse nazakubyara mu gihe kiri imbere. Mu gitondo turareba. Turabireba. Mu gitondo. Mu gitondo ubyuke kare kare. Ubure gukubura ngo ndagukuburira sheri wawe naza akubenge. Na n'ubundi nta nkwano tutegereje kujyana mu nijoro ibihungera biri Mwana kuniba. ziki, mwana ziki. Oya si ugukomanga si nk'ibisanzwe. Umusisa si muziranye. Turiya fone no kugira ngo noneho uyifate. Biba byabibazo. Utasize kapesi mukadi nyine. Kugira uyifatike. Ayi. Nta musita bari no kumva. Mwana ibyo bintu mwana tuboneje tuducaye. Bo. Ndagenda nirange nk'umuntu musista. Nawe ndakwizeye tu. Nta bibi bro. Mama se. Meze neza. Ndabona umeze neza. Siko nako nakazi siko. Ntabwo natangaye kubera icyo wakubuye. Cyane bisanzwe. Ubisanzwe. Cyane bisanzwe. Ubwo nabibona mu maso yawe. Nakorotse mana asa neza pe. Hari icyo ushaka kunsaba? Mama ndi ikintu nshaka gusaba. Kuri mwiza. Chérie. Chérie wawe ni uwahe sitani? Cyane mukuru. Ureka ugomba kumenya ngo turi abakire bakunze mbakunda ni umukobwa w'umukire. Cyane ikiboga cyane wabonye ino cyane n'abakire rero. Ni abakire? Cyane ni abakire. N'ubu Uzi ko nari mwiza. N'ubu uzane inoza zo ku muhanda. Aya ntabwo ari imbobo, mana ni mwiza, mana we ndi kumutekerereza agafunguro. Aje azaza kugusura. Zamuzane murebe naba arimo nzamwirukana. Aya ariko ndamukunda. Nzamubirukana none ko uri kubimbwira uri kwisasa ubwo ntari uwo mu bakene. Aya ni uwo mu bakire nyine ni uko ari na mwiza. Uzamubona nyine ntuzamwanga. Ndamukunda. Zamuzane mvuye kwihingira kariya gashike kanje mama. Azaza ikigoroba nko mu masaha ubwo nyine nituva guhinga njye nzataha kare nze nteke mwitegure. Biriya bigira uguteka ugashyiramo umunyu wagira ngo ni abagore bakiri imitwe bazaza. Nzashyiramo gakeya maze mukarange kugira ngo. Azadutega. Ugende ugure n'utuvuta n'utunyanya, amafaranga garaba ari hariya. Cyangwa umbwire ntange komande babizane. Tumukundaga abaye. Nagukundaga ni ukuri. Wansaba iki nka kikwima ngifite? Ni ukuri pe, ni umwana mwiza, arankundaga. Ariko yansabye kugira ngo ikibazo ataba ari uwo mu bakene. Sinabikusubiriyemo. Hano habiri kugwara ndazane mundi mukozi wa kabiri ko kubona bya nyine bakora, ariko turi uriya mukobwa w'inkumi mfite ntawe ntakigenda kinanicyenda kugera ku buriri. Mwana yanjye, ibi ni ibiki koko? Umva, mama wawe ari hehe ko ndi kubona wicaye aho ngaho? Ari mu nzu. Mubwira aze hano, mubwira banguke hano ansobanurire neza. Mama. Karame. Uri kunshakira iki? Ahantu hameze gutya umukozi nazanye akora biki? Wowe se kutabikora? Nese njye navunitse nubaka iyi nzu ngo nonye nda umukozi Ugomba nazanye kubikora ni uwo nicyo wanzaniye, ugomba kubikora nkajya nicaye. N'abana banjye ntabwo ngomba kubagora. Umaze kurengwa. Maze kureba se nanjye sinabikoreye. Ubu umaze kugwira, ukore cyangwa ubyihorere. Ukuntu umaze kubyibuha nakuzanye ungana. Yemwe aba Mbese byasambura. Ngo uri uwahe? Sibwo kamugenda kumbaza aho mubona. Umva, barambwe ngo hari ibisambo biri gucaracara mwikaritsiye mw'iyi minsi, kandi ko usa nabi. Ugiye kuzimfatira aho. Mufitanye gahunda? Ntabwo uzi ko nawe se Kuri wabaye nawe. umujama n'ubu Umva ubizi nyine. mwana. Wewe nyine kamwe nyine wewe kugira ngo nje kumukurebera nawe gira akantu nkarara nyine. Hasi byawe. Sawa, ubwo nahejo mabuja hari umushyitsi. Ni karibu. Ibintu bihoraga biri kucaracara ahantu ntabwo ewe aha mabuja dore namuzanye. Sekirite muzanire. Namuzanye. Wowe se niwe uzaniye sitade? Uyu ko ari kugaragara nk'umujura. Bravo. Icara hano, nta ntebe yanjye ndabona. Uraho muziki? Hano uhereye. Uri uwahe? Ako ndi kunywa nta nagusomya. Nta nagusomya. Njye kureba umusizo hano. Yego ko. Yewe nyiramimi we. Bo hano. Uyu muntu ni uwayo. None wasereramo. Icara, aba wicaye. Mama. Icara hano nawe. Mama. Icara hano, ba wicaye hano. So nta soni ufite. Uyu ni uwa hehe ko muzara ku muhanda? Chéri, mama si chéri wanjye. Sinamubonye nari gukina urusimbi. Wowe none nakubwiye ko azaza kunsura. Subira mu nzu, subira mu nzu. Mama, reka Janira ako kunywa mu ntuza gakonje cyane. Genda ugashyira muri firigo. Chéri, nkuzane agaki. Genda ugashyira muri firigo mbe naganira. Nyine reka mama muzane agakombe. Ubizane kuko wabihaye. Mama, reka bamusure. Oya. Genda mu nzu. Kandi ugaruke ariko ngo wahamagaye. Mbona uri kuneretera umukobwa. Umva, sohoka. Amaboko ataresha ntaramukanye. Sekirite, va jane umuntu wawe. Kandi mabuja. Jane y'umuntu. Jane y'umuntu ntanaba umukobwa wawe. Uri kugaragara nk'umujura. Mabuja nitabe. Uyu ari kugaragara nk'umujura mu jana. Musohore. Ntabwo uri kumva ibintu mabuja ari kuvuga. Mwirukankane nawe. Sohoka, sohoka, sohoka. Nshaka kumurira.